ihame rya 11 mu mahame 30 agize ukwezi kose. Umuntu w'icyitegererezo, kora ku buryo abandi babona isomo mu bikorwa byawe. Umunsi wa 12, fata ingamba aho gutinda ku bibazo. Ibibazo si ibihano, ni inzira yo kwiga no gukomera. Umunsi wa 13, shira mu gaciro igihe cyose. Fata umwanya wo gutekereza mbere yo gufata icyemezo. 14, gira isuku mu bitekerezo nahuba. Isuku iva mu mutuzo n'imbaraga zo gutekereza neza. 15, rinda amagambo yawe. Amagambo yongera cyangwa se asenya biyobera mu byo uvuga. Amagambo ntabwo ari ikintu cyiza mu byo ukora byose. Amagambo ntabwo ari meza. 16, gerageza kubabarira. Udatinda ku byakubayeho cyangwa se ku byakubabaje bigufasha kwigobotora umujinya no gukomeza inzira nziza. 17, ntukagire ubwoba bwo gutangira bundi busha. Buri munsi ni amahirwe yo kwandika indi nkuru. Buri munsi ni amahirwe yo gutangira indi business. Buri munsi wakora ikindi kintu gishya. 18, gira imbaraga zo kuvuga oya. Wubahe igihe cyawe n'ingufu zawe. Yavuze oya. Oya ni ikintu gikomeye. Ntabwo ari ngombwa ko wemera buri kintu cyose. 19, shira umwanya wose aho ugomba kuba. Biba ari ibintu byiza cyane. Buri kintu cyose iyo ugishize mu mwanya wacyo biba ari ibintu byiza cyane. Irinde kwibagirwa aho uri. Ihame rya 20 ari naryo rya nyuma twasorezaho uyu munsi. Ntukagire isoni zo gusaba ubufasha. Gusaba ubufasha si intege nke, ni ubwenge bwo gukorera hamwe. Mbibutse, turi kugenda n'amahame 30 mu kwezi kose. Tugeze ku ihame rya 20. Ejo tuzakurikizaho ihame rya 20. Ntuzacikwe. Niba ari ubwa mbere nkurikiye, kanda like, share na comment, usharing inshuti zawe. Nyita Nezerwa Central. Murakoze.